Urugo. Kunda ishuri mwana ye. Ishuri ni inzu y'ubumenyi, uburanga, ubumenyi bikurura. Ni ahantu ho gukura urukundo, kubaka ejo hazaza h'ukuri, aho abantu bizeranira, ubumenyi budakuka ariyo ntumbero. Mu ishuri umwigisha tuzahura, yubaka indangagaciro z'ukuri, aho ubuhanga bwisanzura, bugahora ari bushya mu isomo. Dukorere hamwe, twese hamwe, dufatanye amasomo y'ejo hacu. Twigire mu bushakashatsi, igitekerezo gituma dutera imbere. Ingero dutanga nyinshi cyane nk'igipimo cy'ubumenyi n'ubutwari bw'ukuri, urukundo rugende rusaka ye. Ari imihanda miremire, naho dufite inzira nyinshi tugomba guharanira gukomeza ubukungu bwacu. Tuzavanaho inzitizi, ubumenyi budufasha kuzigama. Dukunde ishuri tubiharanira, twirinda ibidukanga byose kugira ngo ubumenyi buhandure. Twirinde gucika intege, kwiga no gukunda iterambere, tuzakora umunsi tubashira. Niyo mpamvu dushikama, ntawe usigaye inyuma. Dukunda ishuri no mu ngiro, icyizere cy'ejo n'ubwisanzure kuri wowe mwana mwiza. Rero ubuvumbuzi n'ubuhehere. Inzira ibidufasha ni ugushyira imbaraga mu biganiro, uburyo twisanzura mu ishuri, turebesha amaso, tukaza dukora neza mu rukundo. Tuzamenya rero ko ubukene buvutse ubwigenge bwacu. Turi abenegihugu b'igihugu, dukunda kurwanira ibi bidacika, ibikenewe mu muryango byinjira mu guhangana n'ibibazo. Badufashe, baduhe ubumenyi, buri muntu urukundo rw'ishuri. Umunsi uzaza tuzaba turi hamwe, tuzagira ibyishimo duhamye. Mwana wanjye, wicika intege, ishuri ni isoko y'amahirwe. Abaritaye tubashakashake, tubabere nk'imirasire itanga umucyo yewe. Uhereye mu ndoto n'ibitekerezo, uburezi butanga icyizere. Birashoboka iyo uzi icyo ushaka, buri gikorwa kandi ushaka kujya imbere mu byo dushaka, intambwe ikomeye kandi nziza. Mwana, komera, ukunda umurage ishuri ahantu heza. Kunda ishuri kandi ubeho mu mutima wawe, ubihorane, ujye inzozi zawe zihoramo. Ukunda ishuri mwana. Zarinda. Harakabaho urukundo mu ishuri, ubumenyi dukura mu ishuri, imirimo itugira akamaro, ubuhanga bwishe mu mucyo. Muharanire mwese kubuvoma, abiga tububyaze umusaruro yewe. Simbasize ngo ngende ikirere, umwanzuro wanjye wo ni ishuri. Tugomba kwiga kandi duhamye kugira ngo dukomeze dutwaze, tumenye ni ikimenyetso cyiza kandi kizana umucyo. Niyo ntsinzi mu gihe gihuye tuzabona kandi dukwiye. Tubikore, dukomeze tugwize ubumenyi, bizatuma twumva maze tukirinda kugwa mu mwanzi. Gukunda ishuri yego. Yari rumikazi ingangare, imbaraga z'igihugu izo zuzuye. Dukunda ishuri kandi Tugezeho byinshi in New Welcome Academic 2025 2026. Abayisenga Fidele and Osman Production. Mukantwari Julienne, murakoze. Mbere yuko.